Hello, hello guys, mumeze neza, murakomeye aho muherereye? Twebwe aho duherereye tumeze neza, turakomeye, turashima Imana, tumeze neza cyane. Dukomeje kubashimira by'imvamutima ku gikorwa cyiza, igikorwa cy'urukundo, igikorwa kidasanzwe mukomeje kutugaragariza. Muri imfura cyane. Dukomeje gushimira abakunda kuri subscribe, share and comments, kugira ngo Imana ikomeze, tunabashimira, Imana ikomeze ibahe imigisha myinshi cyane cyane cyane. Turi reconnaissant n'ibikorwa byanyu, mwakoze ibikorwa bidasanzwe. Nanone kandi dukomeje kubakangurira no kubahamagarira kugira ngo mukomeze mudushigikire. Murabona ko tukiri batoya, ntaho turagera, n'aho tugeze ni mwebwe tuhakesha. Uno munsi wa none twashatse ko tuganira hejuru yo gusa neza. Gusa neza mvuga ni ugusa neza mu maso. Gusa neza mu maso, hari abantu bagira ibiheri mu maso, hari abantu usanga bafite ama taches menshi cyane mu maso, hari abantu usanga barahinduye amavuta akabazanira ingaruka, hari abantu bisiga amavuta arimo hydroquinone bikabatera ibibazo cyane byo mu maso, ugasanga uruhu rwo mu maso rwarangiritse. Ariko uno munsi wa none dushaka ko dusezerera ibyo bintu by'ibiheri, ibyo bintu by'ama taches, ibyo bintu bitameze neza mu maso, kugira ngo tugume dusa neza. Ikindi cyongeyeho, astuce ngiye kubereka ku bijyanye n'ibyo tugiye kubereka byo gusa neza mu maso, ibyo bintu tugiye kubereka nabyo bikuraho abantu bagira uruhu rwumaganye rwo mu maso, iminkanyari. Muri kino gihe rero cyangwa se uno mwanya ni umwanya kugira ngo tubashe kubisezerera byose. Nta munkanyari uzosubira kugira, nta ruhu rwo mu maso rwumaganye uzosubira kugira. Uzagira umubiri umeze nk'uw'umwana mutoya, umubiri ufite itoto, umubiri unyerera wo mu maso. Bazoza bakubaza ngo: "Ese byagenze gute? Wagize gute wewe kugira ngo ubashe kumera gutyo umeze?" Nta bindi tugiye gukoresha, dufite ama ingredients abiri adavunanye cyane habe na bukeya, kubera ko turakoresha itomate. Itomate ni ikintu kimenyerewe, ikintu dukoresha hafi iminsi yose, aho wagenda hose wabona itomate. Ikintu cya kabiri dukoresha, turakoresha isukari. Turakoresha isukari, ngira ngo murayibona. Urumva turakoresha ama ingredients abiri gusa atavunanye, yorohereje kugira ngo umwe wese abashe kuyashakisha, abashe kuyabona. Turatangiye. Ufata itomate, igipande cy'itomate, umara gufata igisate cy'itomate, ugafata isukari, isukari ukayishyira ku itomate. Kugira ngo murabibona uko turi kugira tomate iriho isukari. Wamara kubikora muri ubwo buryo, tuzume kidogo. Wamara kubikora muri ubu buryo, murabibona ko itomate yacu yagiyeho isukari. Biravana n'isukari ushaka gushiraho wewe. Twebwe n'iwacu ikawa atari nyinshi cyane. Wamara ugafata itomate iriho isukari, ugatangira ukagira scrub mu maso, ugascrubinga hose. Hose cyane cyane, utsirita cyane mu maso. Utsirita cyane. Hose neza neza ukahakwiza. Wamara kubikora gutya, ukarindira umwanya mutoya cyane, iminota 5, ino scrub twakoze y'itomate n'isukari ikabasha kukumiraho. Yamara kukumiraho, ukagenda ugafata amazi y'akazuyazi. Amazi y'akazuyazi ngira ngo twese turayumva, amazi ari tiède, tukayafata tukayakaraba mu maso. Aha turarindira iminota 5 ishize tubone kugenda gukaraba mu maso. Birabanza bitwumireho, bibanze byume, nibimara kuma tumare kugenda gukaraba kugira ngo dukureho scrub yacu. Urama wumva impinduka, wumve mu maso haranoze, wumve mu maso hameze neza. Murabona rero ukuntu aha iminota 5 irashize. Iminota 5 irashize, tugiye gukaraba. Urabona rero tuvuye gukaraba, tumaze gukaraba n'amazi y'akazuyazi niyo twakarabishije. Apana gukarabisha amazi akonje, tujya dukarabisha amazi y'akazuyazi. Muzombwira uko ama résultats muzobona, muzosanga ari ibintu byiza cyane. Muze mubikora gatatu mu ndwi, gatatu mu cyumweru cyangwa se mu iyinga, kugira ngo mugende mubikuraho buke buke. Ntabwo nababwiye ko ihita usiga ubwo ngubwo bigahita bivaho, ahubwo ukora gatatu mu iyinga kugira ngo bya biheri cyangwa se ya minkanyari igende ivaho. Murakoze cyane kubana natwe, mwagize neza gutaramana natwe. Tuzogenda tubagezaho ibintu bitandukanye, tuzogenda twiga ibintu bitandukanye ku bijyanye no gusa neza n'ibindi bitandukanye. Murakoze cyane kubana natwe rero, dukomeje kubashimira nk'uko twatangiye tubivuga, ntituzohengeshanya kubashimira ku bikorwa byanyu mukomeje kutugaragariza. Support zanyu turi kuzishimira cyane by'imvamutima. Abatarakanda kuri subscribe, abantu bashasha, mukande kuri subscribe, share and comment kugira ngo muze mubona ama notification yacu y'ibikorwa byacu tuzogenda tubagezaho. Murakoze cyane.